Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe, arabaza kuwafashe imiziki agafata na Qur'ani akabivanga kuri flash imwe yarangiza mu gihe cyo kumva akajya havaho iki hajya iki ngiki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Umuziki ni haramu muri Islam. Kirazira kikanazirizwa ko umuyisilamu yacuranga umuziki cyangwa se ngo awubyine cyangwa se abe umuhanzi wawo cyangwa ngo awumve cyangwa ngo awutwerere mugenzi we cyangwa se nawe awutwererwe cyangwa se awushyire mu buzima bwe kabone nubwo yaba ari mu kintu nk'ubukwe n'ibindi bitandukanye. Iyo ukoze icyo gikorwa ubukoze igikorwa cya haramu, bityo kirazira umuziki kumva no kumvisha abandi no kugura no kugurisha n'ibindi nk'ibyo ngibyo bigendanye n'icyo gikorwa. Hanyuma kuba wafata umuziki wa haramu warangiza ugafata na Qur'ani ukabishyira ku gikoresho kimwe warangiza bikajya havamo iki hajyamo iki ngiki, twakugereranya n'umuntu ushobora gufata amazirantoki akayafunga mu gashashi keza yarangiza agafata n'ibyo kurya nabyo akabifunga mu gashashi, hanyuma akaba afite udushashi twinshi tw'amazirantoki na twinshi tw'ibiryo akabishyira mu mufuka umwe, hanyuma akajyoherezamo akaboko akazamura yasanga ari ibiryo akarya, yasanga ari amazirantoki agashyira ku ruhande cyangwa se akagira ibindi yakoresha. Uwo nguwo wamusanga mu gihagararo nk'icyo ngicyo, uko wamufata aba ariko nawe wakifata uramutse ufashe Qur'ani ukayishyira kuri flash ugashyiraho n'imiziki, hanyuma akajya hasoma aya runaka cyangwa isura yarangira hagakurikiraho umuziki yarangira hagakurikiraho aya, ibyo ngibyo urugero rwawe ni nk'urugero rw'uwo ngo twavuze muri uwo mufuka umusanze yicaye ahantu cyangwa se yakwakiriye mu rugo rwe, hanyuma akavuga ati ngiye kubakira, yazamura ishashi ya mbere ukabona hazamutse amazirantoki akakubwira ati ariko ba wihanganye gato nkwereke, akongera yakoramo hakazamukamo agaceri keza karimo n'isosi mu ishashi ipfundikiye neza. Ese uyu wamufata gute? Uko niko nawe ukwiye gufatwa, bityo umuyisilamu agomba kuvangura umwanda n'ibifite isuku, hanyuma buri cyose akakibika mu ukwacyo, hanyuma umwanda akawirinda akanawugendera kure, hanyuma ibyiza akabyubahisha kandi akabihesha agaciro. Wallahu a'lam.